ubushize yashize nk'iminsi itarenga ine bamfatiyeho bafite icyuma n'igasogi abahazi ugana cya ruzinge kandi ngo bamfashe wambaye amakuru babwira ko na sekirite irimo aba bijoro abanyerondo ya harimo abanyerondo umwuga bamfashe bafite ni hari n'umwe afite icyuma shanse nagira ku bantu dukunze guca bugufi tukanywa inzoga tugira inshuti nyinshi harimo umwe ngewe nayimaze kugira neza ndabizi nkamugira kabyeri kamwe inshuro ebyiri nicyo cyandokoye aha niho hari igihe nanjye mba narapfuye ku munsi wa mbere natashe ari saa tanu z'ijoro mva mu kazi nibaza none ko abo bantu buri kwezi batwaka amafaranga bakitwaza ngo mbababarire baba bashonje iyo nzara natwe tudataka wenda twebwe dushobora kuba tutagira naho dutakira nk'abanyamakuru ntumbaze ariko bo iyo nzara ko amafaranga yacu ariyo abagaburira ni ke gisubizo nza kuvana aho icyo ni icya mbere icya kabiri baje kukibaza barabaje ikibazo cy'umuhanda wa gasogi ko abantu babaza ikibazo kimwe tukaza gukora imbere aho muduhere ku kibazo cya donasiyo y'ibirori yavuze ko urugomo rwamukorewe ariko nagira ngo mbwire ko mu byo tugambirije imbere kandi uko umujyi umeze n'umujyi ufite isuku nk'uko tubivuga n'ahandi hose twabikosora ariko unatekanye niba warahuye n'ikibazo umunyerondo akaba ari mu bantu bashobora kuba barakubangamiye bakaguhohotera ndabifata nk'aho ari ikibazo cya disipurine ye umunyerondo igomba gukosoka ariko ubundi umutekano tuwushyira imbere abakora irondo ry'umwuga bagakorerwa n'amahugurwa ibi bibujije gushobora kubona kuko umwe cyangwa babiri bashobora kuba bakwitwara nabi ariko reka twitware ku rwego rw'umuntu turikosore gutyo bimeze neza ko batubwiye n'aho byambere ngo natwe turakurikirana turebe nzabonima igice cya kabiri cy'ikibazo cye yavuze ku bazunguzayo ubundi twe gahunda dufite ntabwo tubavangura rwose n'abandi ndetse twafashe ingamba yuko banashyirwa mu masoko nk'abandi bagacururizamo ibyo bacuruza ariko nurenze ku mabwiriza nawe agahanwa nk'uko abandi bahanwa yaba ari ugendanye n'umutekano muke yateza mu mihanda ubu ndetse twageze n'aho muri gahunda yo kunoza ubucuruzi bwo mu mujyi twasanze hari ari ikibazo ari uburyo ki duturitinga cyangwa se dukemura ikibazo cyabo no kubashakira abacuruzi no kubaha igishoro ku gikeneye no kubakurikirana kugira ngo nugize ikibazo hagati ifashwe ariko ubu n'imbaraga turi kuzishyira ku babagurira kuko buriya umuguriye kuri petro station cyangwa mu muhanda urumva umukurura hariya no kureba wa mugani n'imbogamizi bashobora kutugaragariza ati hano ntabwo turi kubona abaza kutugurira tukaba byamusubizayo nabyo tukabikemura ntabwo rero ubu n'abashinzwe umutekano cyane cyane daso n'irondo ry'umwuga nabo barahakuwe banaganirizwa ntabwo twifuza kujya kubona umuntu uri kwirukankana n'umuzunguzayi uriya mudamu akaba yakubita n'umwana hasi ahubwo ni ukureba uburyo ki afashwa kujya ahandi yateganyirijwe gukora ni ukureba uburyo ki tumukurikirana anariyo nyirango vayisi meya yabigarutseho cyane ariko kumwe kwa masayi nabo bagomba gukorera ahabugenewe ntabwo byemewe ko azunguruka amakatsiye n'ibyo acuruza ni ukujya muri ya masoko yabateganyirijwe ku kibazo cya sikoviya cy'abafite imitungo mu mudugudu w'urukumbuzi twabigarutseho ubu ndetse na savisi oda yatanzwe muri endi gukora imirimo y'imihanda inzira z'amazi ku mazu arenga magana abiri ariyo batuyemo ariko abari bafite amazu banibuwe yageze ikibazo ibiganiro byo twarabikoze madamu sikoviya kugira ngo twegere banki nubwo
uruhare rwacu ari kugira ngo wumve ikibazo gihari hatagira uwaba yagurishirizwa umutungo we kugeza umunara wayo makuru tuyafite ariko turakomeza gukurikirana na banki ndetse tunabegera kugira ngo turebe abashobora kuba bakongera kuba bafashwa mu mibereho yo cyane cyane no gukodesha mu gihe ikibazo cye gikurikirana ngo tubone igisubizo gihari. Urakoze meya. Ugwaneza ikibazo yavuze nicyo dufite nabikomojeho abana batishuri bifite n'aho bihuriye ariyo visite y'abana b'abangavu nabo baterwa inda za hato na hato kandi bamwe batarageza n'imyaka. Ni ikibazo kiturangije ishinga, niyo mpamvu muri iyi minsi dutegura itangira ry'amashuri tubigarukaho kandi tukabigarukaho cyane mu kwitegura amashuri ariko tukagenda twubakira ku byo twabonye bitagenze neza umwaka ushize. Ibyo twabonye bitagenze neza harimo icyo kintu cyo guta ishuri. Twavuze ko ubu ingamba dufite ni ugukurikirana umunsi ku munsi. Umwana agiye ku ishuri, niba atagiye ku ishuri, uwa mbere uri bubone ni mwarimu mu ishuri ko ataje. Noneho agahita abiripotinga icyo gihe cyabereye. Abiripotinga ye, icya mbere tumusaba kumenyesha inzego z'ubuyobozi zimwegereye kuko dufite n'abainspectors bagera mu mashuri umunsi ku munsi ubwo nabo nibo bagarukaho icyo tugomba gukora mu buryo bwihariye. Noneho tukaza gusaba n'umubyeyi gukurikirana akajya ku ishuri akagira amakenga akajya kubaza mwarimu umwana ariga arakurikira mwarimu nawe ngo atari kuko umaze kumubona nabwo aho ngaho ntidufatirana bigitangira. Ahubwo iyo tugiye tugenda kuri za raporo tuza guhuza tukazigeza kuri minisiteri y'uburezi tukavuga ngo iki gihembwe abana icumi bataye ishuri tutanageza ku ijambo ryo guta reka dukurikirane kwa gusiba kwa hato na hato aho ngaho byadufasha gukemura icyo kibazo. Ikindi twabonye tutaranabonera igisubizo twibaza icyabaye none ni kuri aba ngaba bakora ibizamini bya leta ejo bundi tureba imibare y'abana barangije uko batsinze ugasanga abana biyandikishije gukora ikizamini bimwe twita gususha igihe yiyandikishirije n'igihe agiye gukora ikizamini hari abo twabuze. Umwana akiyandikisha ko azakora ikizamini ati umunsi w'ikizamini nyirizina cyagera kandi haciyemo nk'amezi atatu gusa mukamubura ntaze gukora ikizamini aho naho twasanze ari tugomba kunoza tukareba ese byagenze bite. Wavuze ku dusenters dufite ntabwo ari byo gusa turacyabibona ntabwo yatandukanye ubu twashyizeho ingamba zihariye zo kureba aho twita hotspots tuzi abana bashobora kujya bajya n'ibikorwa bajya gukorerayo n'abatuma bageraho tugaheraho tugakumira ariko tugakumishaho ijisho nyuma rero dusubira inyuma tukagaruka n'uruhare rw'ababyeyi. Buriya umubyeyi iyo mubonye umwana we mu muhanda amaze icyumweru bibiri ukamujyana mu rugo ukabaza umubyeyi uti kuki utari waravuze ko wabuze umwana ukabona utabagize ubwoba bigaragara ko hari aho yatakaje rwa ruhare rwa mugani ngo yaramucukije koko. Aho rero naho turagaruka ko umubyeyi nawe akaba yabazwa inshingano ze kandi hari n'amategeko abigenga. Yes, Martin, Vice Mayor, yeah, do you have? kumenya ubuzima bwe kumujyana mu ishuri
kongera kugaruka kubwira umubyeyi ngo ntabwo kujyana umwana ku ishuri ari amahitamo ni inshingano nk'umubyeyi n'itegeko afite ryo kujyana umwana ku ishuri rero aba rero tutabona ababyeyi babo tugira ikigo cy'ingororamuco tujyanamo abana bakiri bato ndetse dufitemo n'abana bari mu mashuri abanza kandi bijya bigaragara yuko aba bana iyo tubajyanye muri icyo kigo bakabasha kubona aho baba bakabasha gukaraba bakabasha kubona agakayi bajya mu ishuri bakiga bakanatsinda bakanagororoka bakaba abana beza ikibazo kikazaba noneho iyo tubagaruye mu muryango abafite ababyeyi kuko iyo tumugaruye arangije kugororwa akagaruka ku babyeyi agasanga ikibazo cyatumye ajya mu muhanda kitarakemutse biba amahirwe cyangwa se ibyago byo gusubira mu muhanda biba byinshi aha rero icyo dukora ni uko iyo tubagaruye duherekeza n'ababyeyi babo kugira ngo umwana nagera mu muryango yoroherwa tutazongera guhura n'ibibazo yahuye nabyo tubikora gute tumaze iminsi dufite gahunda yo gufasha cyangwa se gukurikirana imibereho cyangwa se gufasha abakora umurimo w'uburaya kuwuvamo haba mu buryo bwo kubaherekeza mu guhindura imyumvire ariko cyane cyane haba no kubafasha mu buryo bw'imibereho tugafatanya n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo tubashakire tubafashe kuba ubundi buzima butari ubw'uburaya kuko aba bana dukura mu muhanda hari abo usanga ababyeyi babo nabo twavuga yuko nabo ari baravukiye cyangwa bararerwa mu muhanda ibyo rero bigatera n'abana bavukaho kugira ibyo bibazo rero ikibazo cy'abana ntabwo tukigihera gusa ku bana kubakura mu muhanda ahubwo tugihera ku babyeyi kugira ngo umubyeyi wamubyaye nitubasha kugira icyo tumufasha kugira ngo ave mu ngeso mbi abashe gufata umwana no kumurera n'umwana bafite amahirwe yo kubaho neza ibi rero nabyo tubihuza n'abana babyara nabo tugenda dufatanya n'abafatanyabikorwa batandukanye ntabwo ari ikintu dukora ngo tuvuge ngo turakirangiza cyane cyane yuko uko tugira bamwe dufasha ari nako abandi bateje iki tukakigarukaho ku byerekeranye no guhohotera umwana n'abana basambamo n'abana baterwa inda usanga nabyo biteye ikibazo bikaba rero ari urugamba ari urwo gukomeza kwigisha abantu gufasha abantu kurengera umwana no kumurinda gusambanywa kugira ngo imibare y'abagenda baterwa inda ari nabo babyarira mu muhanda bagende bagabanuka ariko by'umwihariko ni umwanya wo kugira ngo tugaruke ku nshingano z'umubyeyi ku mwana kuko akenshi usanga ababyeyi bariyambuye inshingano zabo bitera abana buriya buzererezi n'izindi ngeso mbi abana bishoramo Makosi, nice mail.